Yesu nashimira none bene data dusangira urugendo rujya mu ijuru nkuko twagiye tubibona hari umugani baca mu Kinyarwanda uvuga ngo ukinarya ahagiramo ni ukuvuga ko iyo uri kurya nubwo waba utazi uko bigenze akurahaga uziko kiro kiganiro kiravuga ngo bikore uko wizeye kandi kuba twatangiranye mwabonye ko umuntu utizera adashobora kunezeza Imana nubwo yaba bishaka tuza gusanga kandi ibyaha umuntu akora ibyo twintege nkeya no kwirwanda no kwicira inzira ari ikimenyetso cy'uko kwizera kwawe gufite ingorane tuza gusanga ari ukwizera kw'abakiranutsi kuri mu 10:38 mu Baheburayo havuga ngo azabishwa no kwizera kubaho nk'umuntu wizeye bivuga ngo ni ukubaho nk'umuntu wizera 10:38 akavuga ngo haracyasigaye igihe gito kandi uzaza ntabwo azatinda ariko umucyo nyazabishwaho no kwizera nyamara nasuri umutima nta uzamwishimira umwanzuro ukavuga ngo ariko twebwe ho dufite gusubira ngo turimbu cyangwa dufite kwizera dusengera ubugingo ariko hari ikintu gifatanye no kwizera kwizera hari ibintu bigufasha kugira imbaraga nicyo bita kwihangana ntabwo umuntu utihangana ajya yizera no mu bibaza abantu bibaza babajya bibaza ati kuki ngewe nizera ariko biravuga ngo reke kwizera gusohoza umurimo wako rero ikibazo gikomera kivuka mu kwihangana kandi ikerekana yuko wizera nuko wihanganira ibitihanganirwa ibyo byose ubamo akenshi yuganire n'abantu kugira ko bafite ibintu bitihanganirwa afite uwo bashakanye atabasha kwihanganira afite umukoje atabasha kwihanganira ugasanga avuga ko atabasha kubyihanganira ngo bashakanye ngara mugoye ntiyakwihangana ugasanga ngabana bawe ugasanga ibyo uvuga ugasanga bijya gusa ngukuri ariko ugasanga ntago ari ukuri kw'Imana ni ukuri kw'abantu ni ukuri kw'inaha ukuri kw'Imana ni ukuherera ni ukuri kuvuga ngo ni ukwihangana Kristo yewe mwene data wicogora waragambiriye ukagamburure mu makuba hagarara nzira yo kunesha fukama mu cyumba cyawe wihererane na Yesu Amagara Yesu tegereza Yesu wirambirwa Pawulo yandikiye Timoteyo mu bice byaho bibiri mu kwa kabiri yamwandikiye aramubwira ngo nukorere umwana wanjye ukomerere mu buntu ubonerwa muri Kristo Yesu kandi ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ubimenyesha abantu bo kwizerwa bazashobora kubyigisha abandi ibyo wanyumvanye ibyo wambonanye Pawulo yari umugabo ufite icyizere mu byo avuga ku buryo avuga ngo ibyo wanyumvanye ibyo wambonanye imenyesha abantu kwizerwa abasha kwimenyesha abandi ku murongo wa gatatu akavuga ngo ujye ufatanya nanjye niho ashaka guca umurongo cyane kwihanganira ibibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu ujye ufatanya nanjye kwihanganira ariko mwari muzi ko muri Yesu harimo imibabaro kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare wa Kristo aravuga ngo nta wa umusirikare kandi ngo wishyire mu by'ubu bugingo aba akenejeje umwandikiye ubusirikare kandi umuntu ashatse kurushanwa mu bikino ntahabwe ikamba keretse arushanijwe nk'uko bitegetswe umuhinzi n'ukwiriye kubanza kwenda ku mbuto harimo kugira ngo zirikana ibyo mvuze kumwamaza gushoboza azaguha ubwenge muri byose Pawulo abwira Timoteyo yamubonaga mu mwana yavuze ko ari umwana yabyaye mu mwuka kandi bahuriye mu ivugabutumwa hari igihe Imana iguha umuntu rwose ukumva mu mwuka ni muvandimwe wawe kumva mu mwuka ni papa wawe kumva mu mwuka ni mama wawe hari igihe Imana iguha umuntu mu mwuka
rwose ukumva Imana iguhaye umuntu mu mwuka. Paul abwiye Timoteyo ntawe acyo bapfana urebye n'amateka y'umubiri ntawe wahuriye kuko Paul yari umuhiburayo w'abahiburayo nk'uko abyivugira ku Benjamini. Benjamini muramuzi ni umwana wo kwa Rasheli na Yosefu. Prito woka ni umwana wo kwa Yakobo na Rasheli ari kuvukana na Yosefu. N'umuhiburayo w'abahiburayo n'ujuje ibyangombwa mbese bya Kiyuda. Hanyuma Timoteyo se n'umugiriki nyina akaba umurokorekazi w'umuhiburayo wakijijwe. Ariko nyina akagira kwizera kwinshi yari yarahaye umwana we kurafata kandi bakavuka mu muryango ukomeye. Nyina wagira kuri Timoteyo yari umukecuru ufite amateka mu kwizera. Ibyo nabyo bikongeza umukobwa we nyina wa Timoteyo biza gufata Timoteyo. Paul amurebye aravuga ati nkumbura kukureba ngakumbura amarira yawe ngakumbura kwizera kukurimo kutagira uburyarya kwabanje muri nyokuru no muri nyoko kukurimo kwabanje muri nyokuru muri mama wawe nawe kukurimo. Muri make aramubwira ati ariko nubwo bimeze bityo nubwo kwizera kukurimo ndetse kwizera kw'amateka ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro ibonerwa muri Kristo Yesu. Ntawe umusirikare wishyire mu by'ubu bugingo aneze uwo mwana cy'ubusirikare. Buriya ubukristo ni ubusirikare. Hari igihe ubukristo ushaka kugira ubusivire bikatunanira ariko uburyo ubukristo ni igisirikare gikomeye cyane burimo disipurine. Nta muntu n'umwe waba mu bukristo nta disipurine agira ngo bishoboke. Niyo mpamvu rero ubukristo bugendana no kwizera kurangwa no kwihangana. Kwihangana rero nicyo gituma kwizera kwawe kugira ku ntego yako. Reka nongere nkubwire ngo nubwo umwanya ari muto dusangiye ijambo ry'Imana ariko nkubwire ngo uri umusekere wa Kristo. Kwihangana rero niko kuzatuma ugera ku cyo ushaka. Ndikwifurize umugisha w'Imana. Ibyo urimo byose ubona bitihanganirwa ariko wibuke ko Kristo yihanganiye umusaraba kugira ngo uyu munsi avuge nk'uko ari. Nuko yihanganiye ibyamushyizwe imbere nawe bikuri imbere byose byihanganire Imana igushoboze. Menya ko Yesu yanesheje abakuba n'ibyago by'umugiranutsi n'igishi ariko Imana ibimukiza byose ubwo Satani yahagurutse Yesu uzamunesha.